Nyumvira man, nyumvira iki beat yankoreye man, wala. The Winner Record. The militaries generation yanjye birenze mineri. Ishuri mbadakatiye, ababyeyi banjye babuze minesi, mpita numva yuko impano yanjye ari uburaperi, ariko nibaza aho nzakura ayo kujya studio nk'abana bababaye imihanda. Ubwo turayataka, ariko abihebye bahitamo kurya amaboro, polisi nayo ikabahiga ikabaca ikigori, skin head ku gahanga ariyo nyogosho. Bazi ko uko waba uri kose isheni irakurya, ukumva uriyanze. Ntiwazana ngo wari gitifu wayoboraga akagari, ibyakuza kujya ku murongo umwe n'utarigize ishuri. Iyo utihanganira rero uba umugore wa perezida umuceri. Hari n'abamwe b'amashani bava mu buroko, ubuzima bukanga mu buryo bwo kwinda ibishuko, naho bajya bakisubirirayo, aho batazahura n'amarozi mu miryango ipfa amasambu ku mutuzo wo kuba konsiye ikigori n'ubu yayoboye umura gangster G igoza ku mutima. Imyaka kizataha burya nta sheni idacika, ntuzebe kuko kugira ngo Imana igombe agombya. Wibuke yuko imyaka ukatiye hari n'abayimara mu bitaro bifuza icyabakura ku isi, ari nako baguma bataka bacamo abanjye muri gereza na za brigade zose. Jimpa irabasabira imbaraga zo gukomeza kwihangana, turi ku muryango dutegereje paka isheni icitse. Muribuka yuko twari dufite imipango yo kuzakora cyane mu byibura tuzagera 2020 twese turi ku cyangwe. Gusa Imana niyo ipanga ikirere ndetse n'igihe, bikaba tuzi ko tuzatungurwa n'icyorezo cyari cyo gihe. Kuri 20 Werurwe vision 2020 stay home itangajwe, ikofi yanjye yera nawe waguza n'ihumbi, bose bafite ubwoba na geto yanjye irera. Ubundi ukwiyambaza bera, nagusura nano, nakwegera nano, ncumbitse mu gipangu kigaga zujuje amastoke, barahumuza urukarango nkabura aho ngurisha ibirato, zinaragahoro z'imyoto. Ubu ngubu sibyo biroto, abanzi banjye babaye benshi. Umunsi waje COVID, mu byo nkumbuye season urimo, wumvise tembarizwaho, wumviye jimu nkakanguza bagafungura isengero nkihana. Amabara menshi nakoze narinjira mu bihe bya korona, nari nzi gushaka ifaranga ariko kurizigama bikanga. Naragotoye mu kigare kinini kimeze nka gari ya moshi, kirimo abana b'indere, kwinywera byeri tukarenzaho ibenzi, nkibagiwe yuko noza imodoka aribo bafite ibirombe bya peteroli. Nagize akaga, nagize irari, mbura amahirwe yo kugwiza imari, nagotewe indani ndi kumwe n'abize, nibagirwa yuko nakatiye ishuri. Sikwari gupinga, bwari ubuzima. Famille yanjye buze minezi, mfata umwanzuro wo kujya imihanda ha tutazumva ngo nishwe n'isari. Ku rundi ruhande ngenda imboto mbangirika mu kandi kanya nk'abasolide mu ntare zose, ninjye kibamba no ku muhigo, nzirusha speed, nzirusha speed man, nta n'utabizi ku muhanda hose baranyemera man. Gendera kwika man, izuba rirasa man, ivumbi ryikaraga nijye usanga warikaraze man. Jampire turacyari ready muri hip hop nkingi ya old school, ntabwo dukinakina hip hop turimo, ni nk'amaraso tugendamo. Old school rappers, gangster empire.